Nshuti bakunzi ba Dabuk TV n'ishuri ryo gusenga TV ndabasuhuje Imana y'amahoro ibampere umugisha. Turi ku wa gatanu ku itariki ya 19 z'ukwa kane 2024. Turi mu kiganiro kitaza gutinda. Ni ikiganiro kidasanzwe kubera ko ni ikiganiro ntajyaga nkora ibiganiro bimeze nk'abyo cyane. Ni ikiganiro kigiye kuvuga kuri inkuru numvise, inkuru yo yabaye mu idini ryitwa ADPR, idini rya Pentecote mu Rwanda ryitwa ADPR. Bakaba bemeye yuko abagore bagomba gusengerwa nk'abapasiteri. Ni inkuru yansanze muri groupe imwe, ndayireba ndumirwa, mbona ukuntu abantu bagenda bayikomantaho. Bamwe mu bayobozi bari muri iyo groupe bavuga bati tugomba kugira iyerekwa ryagutse n'abagore bakaba abapasiteri. Ni ukundumirwa cyane, ariko abantu benshi ntago bazi aho bituruka, ntago aho bazi aho byerekeza. Ni umuyaga batazi aho uhuha uturuka, batazi naho werekeza idini, ndanga kuvuga itorero, kuko ibyo tubona byose byifite amazina, byaba madeperi, byaba za kiliziya gatolika, zaba yari, zaba abayisilamu, byaba byose ni kimwe, ni amadini. Itorero ryo ni rimwe mu moko atari amwe, kandi umwami waryo ni umwe, riramusangira kandi ryifuza kuzabona ibyiza byo mu ijuru riva ku rugamba rinesheje rwose. Iryo torero ryigana Kristo, rigendera mu birenge bya Kristo, rigendera rishinga aho Kristo ashinguye, ntabwo ryigana leta. Rimwe na rimwe hari igihe tuba tutagomba kurenganya ADPR nk'idini, kubera ko mu Kinyarwanda bavuga ngo umwambari w'umwana agenda nka shebuja. Ntabwo sebuja wa ADPR ari Yesu Kristo, ntibirirwa batubeshya. Ntabwo sebuja wa ADPR ari Yesu Kristo, ntabwo Yesu Kristo ari babwiye kuzana kuza muri bendera ry'abatinganyi muri ADPR. Ntabwo Yesu Kristo ari babwiye kwirirwa bakora imivurungano nk'iriya. Ntabwo Yesu Kristo ari babwiye kuzana abadayimoni ba Saint Valentin muri ADPR. Ntabwo Yesu Kristo ari babwiye biriya byose bakora. Ntabwo Yesu Kristo ari babwiye gutegura insengero bazitegura nk'inoze nka roje z'abaframasoni. Ntabwo Yesu Kristo ari babwiye guhindura ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza bukaba bwarasigaye bwarahindutse ubutumwa bw'amafaranga. Mumbabarire, ntabwo nari nasenga. Reka twinjire mu gusenga mbere yuko dutangira n'ijambo n'ikiganiro cy'uno munsi. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimira urukundo rwawe rwinshi, tugushimiye ko udukunda, tugushimiye ko waduhamagaye kugira ngo tuvuge muri ibi bihe bya nyuma. Ni ibihe bikomeye, ibihe birimo confusion ikomeye, ariko wowe nk'umucyo ukwiye kutuvira, tukabona aho dukandagira tujeshetse. Ganiza ubwoko bwawe, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusuhuze inshuti za Dabuk TV aho ziri hose ku isi, inshuti z'ishuri ryo gusenga TV aho ziri hose ku isi. Turabasuhuje, turacyakomeje ibyigisho byo gusenga, nubwo muri ino minsi twahuze cyane, ariko dufite akazi kenshi kandi tugomba kukarangiza. Nari nkiri kuvuga uyu mwuka winjiye muri ADPR ukurikiranye n'umwuka wo kuzamura ibendera ry'abatinganyi, umwuka wo gusengera abagore muri ADPR wamaze kwinjira. Ndi kuvuga nti rimwe na rimwe ntabwo ADPR mwari mukwiye kuyirenganya, ntabwo mwari mukwiye kurenganya Pasteur Isaie uyoboye ADPR, kuko umwambari w'umwana agenda nka shebuja. Umwambari w'umwana agenda nka shebuja bisobanura iki? Ntabwo ADPR cyangwa se idini rya ADPR mu Rwanda rigifite Yesu nkaho shebuja. Idini rya ADPR mu Rwanda rifite leta ho shebuja. Umwambari w'umwana rero agenda nka shebuja. Niyo mpamvu bintu byose muzabibona byinjira, kandi kizaba kibizanye ntabwo ari ukugusha ADPR, ni ukugusha imitima y'abantu bihambiriye. Baravuga bati twebwe ADPR twayikuriyemo, ADPR tuyiririmbamo, ADPR tuyibereye mwa pasiteri, ADPR tuyibyariyemo, ADPR niyo mubyeyi wacu, tugomba kuyikura ikigira aho igiye hose, ndetse aho izagwa niho tuzakwa. Bantu mukivuga ngo amadini yanyu aho azagwa niho muzagwa, abayobozi b'amadini yanyu aho bazagwa niho muzagwa, mufite akaga gakomeye cyane, kuko mugiye kurimbukana nabo, kuko bo bari muri gahunda yabo, bari muri gahunda yabo, bari guteguriza umwami ugiye kuza witwa Antikristo. Baramwambariye,
baramudekoreye insengero zahindutse nk'amaroje y'abaframasoni. Si ubwa mbere mbivuze inshuro nyinshi cyane, muzajye mubireba mubyitegereze. Baramudekoreye, bahinduye ubutumwa bwo kwihanisha ibyaha no kujyana no gukumbuza abantu ijuru bwavuyeho. Haje ubutumwa bwo gukundisha abantu impiya ndetse no gukundisha abantu isi, ubutumwa bwo kwihanisha ibyaha bwavuyeho. Hari umuntu wahoze ikaze mbasomere hari umuntu wanyandikiye message, nasetse numiwe. Hari umuntu wanyandikiye message, kandebe ko nyifite itagiye irihera. Yashobora kuba yagiye, kuko rimwe na rimwe message zanjye zirijyana. Ndayibonye. Yambwiye ngo ngo akunda gusengera muri ntuze, ngo akunda gusengera muri bakunda gusengera muri ADEPR ngo Nyarugenge, ngo kuko bakunda kuzana, ngo cyane cyane mu mibyizi, ngo kuko bakunda kuzana abavuga butumwa beza ngo bakaza. Ngo ariko noneho ngo yumvise umuvuga butumwa ngo utangaje, ngo yaje ngo arababwira ngo yashyize kuri status ze ijambo rivuga ngo buri muntu wese ngo nkunda, ngo nambwira icyo anyifuriza, ngo ibintu bitata anyifuriza. Ngo bamwe bakamubwira ngo turakwifuriza ngo uzabone ijuru mwene muvuga butumwa mwiza, mushumba mwiza, cyangwa se muvuga butumwa mwiza, mukozi w'Imana, turakwifuriza kuzabona ijuru, turakwifuriza kuzabona Yesu agarutse, mukozi w'Imana, turakwifuriza gukomera mu gakiza, turakwifuriza umwuka wera mwinshi n'imbaraga nyinshi, turakwifuriza amavuta menshi. Ati rwose ibyo bintu byantangaje, ati habura n'umwe n'umunyifuriza inzu, hata abantu bakanyifuriza ngo kuzabona Yesu, ngo kaza binyifuriza ngo kubona, ngo kugira umwuka wera mwinshi, bakanyifuriza amavuta menshi y'umwuka, ngo kandi nkiri mu nzu y'inkodesha. Ariko rero ibyo muvuga biratangaje cyane, iyo muvuga muratanga. Hari abantu bavuga ibintu muba birantangaje. Gukodesha, si ufite ubushobozi bwo gukodesha, ikibazo ni iki? Hari umufilozofe, ntabwo ari umufilozofe, ni umwaktiviste wa yize na za filozofi, ariko aherutse gupfa. Yari umufaransa, yigeze kuvuga ngo iyo yitegereje isi aho yerekera iyo yitegereje isi aho yerekera mumbabarire, abona isi igiye kuzasigara ifitwe n'abantu batarenga, ariko yitwa Pierre Rabbe kandebe, yitwa Pierre Rabbe. Ndaza kubereka intuze. Yaravuze ngo abona isi igiye kuzasigara, yarapfuye kandi byavuze ni ukuri. Abona isi igiye kuzasigara iyobowe n'abantu ifitwe n'abantu batarenga 1%. Nguyu Pierre Rabbe rwose. Nguyu Pierre Rabbe n'umufaransa, umufilozofe w'umufaransa, ni umweseyiste, umufilozofe w'umufaransa, yamaze gupfa birumvikana muri 2021. Ariko yaravuze ngo iyo arebye isi uko imeze n'aho yerekera, ngira ngo abanyarwanda mwagombye kubyumva birengejeho rwose, mutiriwe mujya mu by'imiteto. Ngo abona isi izasigara igizwe n'abantu, ifitwe n'abantu batarenga 1%, nabo ntibageraho. Ngo abasigaye bose 99%, tukaba abarokateri babo, tukajya tubakodesha. Ibyo wagira byose, wakubaka ngo kwibaka inzu yawe ukayishyira hejuru y'ubutaka butari ubwawe, birumvikana isi iri kugenda igurwa n'abakozi ba Satani,
kugira ngo bazabone uko batwaza abantu igitugu, kandi uko waba ufite inzu y'ikitabashwe yiteretseho, waba ufite amavira, waba ufite inzu nyinshi zikodeshwa, waba ufite ama etage, isi zasigarana isingi tubona mbere yuko irimbuka, mbere yuko irimbuka ikarimbuka, hakaza isi nshya n'ijuru rishya, hakaza n'ubwami bwa Yesu Kristo bw'imyaka igihumbi. Antikristo azajya kwima ingoma, isi ifitwe n'abantu batagera muri umwe ku ijana, abandi 99 ku ijana ari abakodesha. Noneho uyu muntu utazi aho isi yerekera, ngo abantu ngo bakanyifuriza, ngo abantu bakanyifuriza ngo kuzabona ijuru, bakwifurije ikiruta ibindi, ikiruta ibindi kuba cyiza, gifite agaciro kurenza ikindi, kitazanahinduka, kitazaboneka n'agacuko guhinduka. Bakanyifuriza ijuru, bakanyifuriza kuzabona Yesu Kristo agarutse, bakanyifuriza kuzura umwuka wera mwinshi, bakanyifuriza amavuta, ntibanyifurize kubona inzu kandi nta nzu ufite. Ati ibyo bwose simbishaka. Ubwo butumwa rero nibwo bwaje muri ADEPR ofete. Nibwo bwaje mu madina sa yose ashaka kujya mu mujya umwe wo gutegereza Antikristo. Umwami, umukwe ugiye kuza aturuka mu nyanja. Abantu rero dushatse twareka kurenganya ADPR ngo tuyirenganye bari aba Isaï tubarenganye. Kiri nitegereje Isaï mbona ko ntabwo ari we, ntabwo ari we. Ahubwo ari kugendeshwa mwendo wa kunyoba bisugu na mawe. Hari undi mwami ugiye kuza kwima ingoma muri ADPR. Hari undi mwami, ntabwo ndi guhanura nka bya bindi bya John Ryanje. Oya. Ntabwo ndi guhanura nka bya bindi bya John yanjye, ndi guhanura ndi kuvuga ibintu aho byerekera. Hari undi mwami ugomba kuza kwima ingoma muri ADPR, kandi agomba kuza ibizira byose guhera ku butinganyi kuza kugera kuri ibi ngibi byaje by'abagore bagomba kuyobora abagabo bakayobora amatorero, kuza n'ibindi byinshi, kuzana kwa makabutura, kwambara makabutura mu nsengero, kwambara ibintu byose ibyo bari baragiye bahagarika byose, bazitira bigomba kuza, kubera yuko muri principe imwe yitwa kabare, hari principe ebyiri zikomeza, kabare y'abayahudi zikomeza, kabare y'abayahudi abantu bari muri kabare barabizi. Ni principe ya mbere ni ukwicunguza ikibi, ni ukuvuga ngo bakoresha iyo bashaka ko hari ikintu bageraho baremera bagatamba ibitambo, ibyo simbyinjiramo, nayivuze inshuro nyinshi cyane, ni ukwicunguza ikibi. Principe ya kabiri ni principe yitwa honorer Dieu à le transgresser, ni ukuvuga ngo ni ukubaha Imana banayituka. Harimo ibanga rikomeye cyane, ntabwo izoma Imana bubaha ari nayo baba bari gutuka. Ni ukubaha Imana yabo batuka Imana nyamana. Honorer Dieu à le transgressant. Honorer leur Dieu qui est Lucifer. En transgressant notre Dieu qui est le Dieu tout-puissant. Ngo bagomba kubaha Imana yabo yitwa Lusiferi, batuka Imana yacu yitwa Imana yo mu ijuru, Data wa twese uri mu ijuru, se w'umwami wacu Yesu Kristo. Ibizira rero bigomba kwiyuma, sinzi ko nabisobanura. Nigeze kugira iyerekwa rikomeye, naribwiye abantu, mbona umwe mu bayobozi ba ADEPR bakomeye bariho ubu ngubu yinjira mu muryango wa rwa rusengero rwa Nyarugenge, yambaye ingofero y'abakoboyi, ndagira ngo kugira ngo abantu bataza abakoboyi ndabashaka ukuntu byari bimeze, kugira ngo murebe ukuntu yari ameze. Yambaye ingofero y'abakoboyi,
yambaye ingofero y'abakoboyi. Afite ikimasa. Ndi gushaka ishusho yoroshye kubona kugira ngo nyerekane aba mukoboyi ugenda ku kimasa. Yari yambaye ingofero y'abakoboyi afite ikimasa, agenda akurura ikimasa akinjiza muri ADP rimwe imbere. Yari yambaye ingofero y'abakoboyi murabireba. Abantu batazi abakoboyi bakoresha ibimasa, mukino w'ibimasa, ikimasa gisobanura Satani. Niyo mpamvu mwakibonye muri ya mikino ya Olympique bakerekana. Uwo muyobozi rero yari yambaye ingofero y'abakoboyi n'imyenda y'ibicirane igaragaza ubwambure bwe, agenda akurura ikimasa akinjiza harya mu muryango wa ADEPR mw'imbere, harya mu marembo muntuze mu muryango wa ADEPR, mu rusengero rwa ADEPR rw'i Nyarugenge. Nta kintu na kimwe rwose kitazinjira muri ADEPR kikizira. Nari ndi kuvuga ngo mbere yuko umwami wa ADEPR yinjira, kuko umwami wa ADEPR ntabwo ari Yesu Kristo. Umwami wa ADEPR si Yesu Kristo, umwami wa Yari, umwami wa Isilamu, umwami wa madini ntabwo ari Yesu Kristo. Umwami wategereje mwaramubonye, batangiye kumwambarira, batangiye kumudekora, batangiye kumudekorera, batangiye guhindura ingendo, batangiye guhindura imvugo, batangiye gukora ibintu bidasanzwe, batangiye gukora kuzana ibizira byose kugira ngo bakore ya principe yo muri kabare yitwa honorer leur dieu qui est Lucifer. En transgressant notre dieu qui est notre père qui est aux cieux, le père de notre seigneur Jésus-Christ. Bagomba kubaha imana yabo yitwa Lucifer. Bagomba kubaha imana yabo yitwa Lucifer, batuka imana yacu se umwami wacu Yesu Kristo. Bira by'abagore bigomba biri kuza nibindi bizabikurikira biriya rwose bigomba kuza kugira ngo bibanzirize umwami ugomba kuza. Ndi mu ngando twinjira tushaka kujya muri université, hari batwigisha gukora parade ya gisirikare. Parade ni ukwireka, hari ingendo. Buriya rero hari ikintu Imana yampaye, naje kukibona nyuma ko Imana yakimpaye. Ngira icyo bita esprit de détail, ni ukuvuga ngo akantu kose nkitaho. Hari igihe biza mbere simbyiteho, nkabijyamo ntabyitayeho, ariko nyuma naza kubitekereza nkabivanamo icyigisho gikomeye cyane. Hari umwendo, hari ingendo batwigishije bise mwendo wa kunyowa bisugu na mawe, ingendo yo kurimbura imigina n'amabuye. Nyibona bwa mbere nigaga muri secondaire, nari ntarajya muri kaminuza birumvikana. Nyibona president yaje Nyagisenyi. President yaje Nyagisenyi hariya ku Gikongoro. Bafashe umusirikare w'impambara ufite ibizigira w'imbaraga nyinshi cyane. Murabonaho ukuntu babademise baciye imirongo y'umweru mu kibuga aho president ari ibirori biri buce. Aho perezida ari buce babaga bahaciye n'umurongo w'umweru bakoresheje ingwa, cyane cyane birumvikana cyangwa ushwagara. Numva ari ishwagara bakoreshaga kuko ingwa kuyibona biragoye. Noneho bagashaka umugabo w'umusirikare w'imbaraga ugendana imbaraga zihambaye, akahanyura agenda tera ivumbi, akubita imigeri, arimbura icyo bita umugina, amabuye atumuka ajya hariya. Nuko ngeze mu ngando barabitwigisha ruvuga ngo ni mwendo wa kunyowa bisugu na mawe. Ariko ndavuga ko si uriya mwendo wa kunyowa bisugu na mawe cyangwa se irangendo yo kurimbura amabuye n'imigina bisobanura iki? Ko muri izindi parade za gisirikare nta handi nabibonye.
usanga abo bantu bazi ubwenge cyane. Igihugu cyari giturutse mu ntambara, mine ziri ahantu henshi, bakavuga bati tutaza kuba twatezwe mine, umuyobozi wacu bakamutega mine, mine ikamuturikana, mine antipersonnel ziturikana abantu. Reka habanze umusore imbere agende mwenda wa kunywa bisugu na mawe agenda tu muri vumbi aho perezida ari buce atambuka atu muri vumbi, niba mini hari iramuturikana tumenye ko hari, niba idahari turamenya ko nayo hari, kandi perezida ntashobora gutusha ngo akandagira ahandi uwo mugabo ataciye. Bariya rero bahungu bayoboye ADPR bagiye kwijuzwa hazavamo n'abakobwa birumvikana. Bari abana b'abahungu bayoboye ADPR bari kubagendesha mwenda wa kunywa bisugu na mawe, ibintu bari kubakoresha ni ibintu byose, kandi bahisemo umuntu ubikora neza kurenza abandi. Uriya mupasiteri witwa Isaiah abikora neza kurenza abandi. Hari umuntu twajya tuganira kera urumva Isaiah turaziranye birumvikana, yize imbere yanjye h'umwaka umwe muri université, yize muri France anglais, turaziranye rero urumva twajya tuganira cyangwa se tukamuganira, umuntu arambwira ati buriya Isaiah afashe telefone gutya ari kuvugana n'umuntu, muhagararanye ari kuvugana n'umuntu, ntushobora kumva ibyo ari kuvuga, ntushobora. Ni ukuvuga ngo afite iriya kapasite yo kumushora. Bashatse umuntu nyine witonda ugenda nk'uko bashaka ko bagenda, utagira ikintu na kimwe agomba gukomeretsa, na kimwe atagomba kwivumbura. Umuntu uri ku rwego rwa Isaiah uwo bita Kenisi ahamagara Isaiah akaza kumuhamagara arotura kuvuga ngo nabonye mwampamagaye ngo si bashaka umuntu nk'uriya kugira ngo ayobore bariya iriya ikipe, bagende mwenda wa kunywa bisugu na mawe, bakure ibintu byose babategure mu mutwe, hanyuma umwami nyawe ari guteguriza agiye kuza, kandi ni antikristo niyo ugomba kuyobora ibi byose. Reka twigarukire rero kuri iyi nkuru yamamaye yuko aba ADPR bagiye gutangira gusengera abagore. Ministeri y'abagore mu itorero ni ministeri ikomeye cyane. Pahura yayigarutse bavuga ku muntu bita Lidia wamugiriye umumaro ukomeye, nubwo atagiye awuvuga, wenda yaramusengeraga, wenda yarageraga ahantu agera agasanga yatetse akamugaburira, wenda yoruganizaga ibyo by'abana, wenda yafashaga ababyeyi akabaganiriza, kubaha abagabo babo, kurera abana babo neza. Ministeri y'abagore yewe pastoro Isaiah, ministeri y'abagore ushatse wayitangiza ukayita Lidia ministry muri ruze muri ADPR, ukayiha umugore akayiyobora agashingwa ibintu byose bijyanye ama umugore yagombye gukora mu itorero. Ntabwo umugore abuzwa kwamamaza ubutumwa bwiza, kuko kwamamaza ubutumwa bwiza ntibisobanura kuyobora. Ntabwo umugore abuzwa kubwiriza ubutumwa, kuko kubwiriza ubutumwa guhagarara imbere y'abantu ukababwiriza ntabwo bisobanura kuyobora. Ariko umugore ntabwo agomba guhagarara imbere y'abagabo ngo abayobore, niko birivuga. Umuntu ugomba kuba umwepiskopi bakamuha itorero ngo ariyobore agomba kuba ari umugabo w'umugore umwe, ntabwo agomba kuba ari umugore w'umugabo umwe. Abagore rero ntacyo dupfa, ni ba mama bacu, ni abagore bacu, ni bashiki bacu, ni ba nyogokuruza bacu, ni ba nyogokuru bacu, ni abakuzine bacu. Abagore baradufasha, abagore nibo bigisha abana, nibo bagiye batwigisha uko tuvuga, nibo baduhaye ibere, nibo batureze, nibo tubonye bwa mbere twambaye ubusa, niyo batugaburiye, niyo baduhetse, niyo abagore bafite bafite umumaro ukomeye cyane mu itorero, niyo barera itorero. Mbere y'uko umwana bamuzana muri ecole de dimanche aba yabanje guca mu biganza by'umugore, birumvikana n'umugabo birumvikana, akabakamurera
abagore nibo barera ababyeyi bazavamo abagore bibo mu itorero nibo barera abagabo bazavamo abagabo mu itorero abagore bafite umuministeri ikomeye cyane kandi Imana yabashyize mu mwanya ukomeye wo gukundwa ukundwa nimba ari uko abagabo twa tsinzwe n'inshingano zacu zo gukunda kuko umugore ukunzwe nta nubwo umugore ukunzwe cyane ukunzwe ibyo bibindi byose ntajya biradikira umugore wahawe urukundo ntago ibyo bintu byose byo kugenda gushaka gutegeka umugore wateteshejwe kuko niko biri igomba kuvuga umugore wateteshejwe agakundwa kube akubahirwa icyakora umurimo akora haba mu itorero haba mu rugo ntago ibyo bintu byo kujya hejuru y'umugabo ajya bitekereza umwuka wo kujya hejuru y'umugabo ni umwuka uturuka ku mudayimoni ukomeye witwa Lilith umudayimoni ukomeye witwa Lilith uvugwa na kabare y'abayahudi nagira ngo mbabwire ko kabare y'abayahudi ariyo iturukamo ibintu by'ibizira byose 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 biri kugenda byinjira mu itorero no muri no mu barayiki birumvikana birimo ariko ibiri kugenda byinjira mu madini bishaka kugusha abantu benshi cyane bituruka muri kabare y'abayahudi twagiye tuvuga kuri kabare ntabwo tuyinjiramo cyane kabare ya zitangira yari bunini ni bayabita tradition cyangwa se nihererekanya muco ariko ubu ni ubupfumu itangira habaye amayekore abiri ekore ya Yerusalemu na ekore ya Babuloni ishuri ry'i Yerusalemu ni ishuri ry'i Babuloni ishuri ry'i Yerusalemu rikazana imihango y'Abisirayeli ya kera rikayihuza n'amategeko ya Mose ishuri ry'i Babuloni rikazana imihango ya gipagani y'i Babuloni rikayahuza n'amategeko ya Mose ishuri ry'i Babuloni ritsinda ishuri ry'i Yerusalemu ubu kabare iyoboye isi ni kabare ituruka i Babuloni kwa ibaburoni mu mihango mu bapagani mu mihango y'umwijima bya bindi byose byose bituruka ibaburoni iyo mpamvu turi muri confusion totale iyo kabare y'ibaburoni rero ivuga ko mbere yuko Eva yinjira mu buzima bwa Adamu hari undi mugore witwa Lilith ni satani wabigishije gutyo hari undi mugore witwa Lilith ariko ni umudayimoni ofete witwa Lilith uwo mugore akaba yarabaye umugore wa mbere wa Adamu baravuga muri Wikipedia nagomba kwisoma mu kindi gitabo nazanye ariko nasanze igitabo nazanye atari cyo ko mfite ibitabo bibiri bijya gusa aravuga ngo muri Wikipedia aravuga ngo Lilith Adam's first wife though not mentioned in the Bible the medieval alphabet of Sirach claims that she was banished from Eden after refusing to be submissive to Adam ngo nubwo bitanditse muri Bibiliya yidukoresha ariko igitabo cya kera cyo mu gihe cyo muri cya kera cyitwa alphabet ya mwene Sirach cyangwa se alphabet of Sirach kivuga yuko yabaye umugore wa Adamu ndetse aza kwirukanwa muri Edeni bitewe nuko yanze kumvira Adamu akamubwira ati yewe nararemwe nawe uraremwa nawe ugomba kumpa amategeko Lilith has been interpreted by modern feminists as a symbol of independence and social activism geared towards women's rights. Ngo nokuvuga ngo Lilith yabaye interpreted cyangwa se yafashwe nk'ikimenyetso gikomeye cy'ubwigenge bw'abagore cyangwa se bwo guharanira uburenganzira bw'abagore. Mu 1970 muni ubwo kabare y'abayahudi noneho yemeye yuko abagore nabo baba abarabi abagore baragenda biga amategeko barangije muri mu byo bita progressive Jewish denominations izi zikurikiza kabare y'abayahudi denominations z'abayuda zikurikiza kabare y'abayahudi bemeye noneho ko abarabe bize amategeko baba ordinated as a rabbi women rabbi umuntu uze mu bayahudi babasengera nk'abarabe b'abayahudi ariko judaism cyangwa se abayahudi bakurikiza uriya muco wa kiyahudi n'idini rya kiyahudi cy'ukuri rikurikiza amategeko ya Mose bo ntibabyemera
muri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu undi muyahudikazi witwa Susanna Wedman Schneider wabaga muri Etats-Unis atangiza ikinyamakuru cyari non-profit organization cyari kida cyari yari organization idashingiye ku nyungu ariko ari ikinyamakuru yise Lilith magazine muzajye kuri internet murebe Lilith magazine cyari ikinyamakuru gishinzwe gupromotinga uburenganzira bw'abagore ngo bazamuke bajye hejuru babone ubutegetsi naho zemvuga rero ngo umwambari w'umwana agenda nka shebuja leta zose kuko zagomba kumvira zigomba kumvira abaframaso kandi abaframaso bakaba bakurikiza iriya mihango yo muri kabare y'abayahudi mu byo bakora byose bakurikiza mihango yo muri kabare y'abayahudi leta zatangiye nyine kwinjiza abagore benshi mu kuyobora ibyo ngibyo ni ibyabo leta ntago ntawo zihuriye n'Imana leta zifite undi mwami zikorera niyo mpamvu abaziyobora bagomba guhurira muri uriya muryango w'abaframaso ariko haje kuba n'abanyamadini binjira mu buframaso abanyamadini bayobora amadini akomeye barimo amadini yo mu Rwanda nta muntu bazongera kwemera kuyobora idini rikomeye atari umuframaso nimba rero bahurira mu idini ry'abaframaso bahurira muri ntuze muri roje y'abaframaso bo bakaba bagata abagore nibo bagomba tugomba gushyira imbere bakaba rero bayobora namwe mugomba kutwigana namwe mugomba kugendera muri gahunda yacu ntabwo ADPR igomba kubireka kubikora ADPR igomba kwemera abagore bakaba abayobozi bakaba abapasiteri ikibazo jyewe nibaza muzongera gusengera aba gusezeranya umugabo n'umugore mumubwira ngo nkuko Kristo ari umutwe w'itorero ngo umugabo ni umutwe w'umugore we muzongera kubivuga gutyo cyangwa ntago muzongera kubivuga muzongera kuvuga ngo umugore ni umufasha umugabo ni umutware cyangwa ntimuzongera kubivuga muzongera kuvuga hari ibintu byinshi cyane hari ibintu muzongera kuvuga ngo umugabo umugore agomba gukundwa umugabo agomba kubahwa cyangwa muzavuga ngo umugore agomba kubahwa umugabo agakundwa ni upside down ni ibintu byibiranduye ibintu byibiranduye aho byerekera ni hehe rero aho byerekera ni hehe aho byerekera nyine nuko no gusezeranya ntago bazongera kujya basezeranya bavuga yuko umugabo agomba ku umugore agomba kubaha umugore we umugabo we umugabo agakunda umugore we bazajya bavuga ati mwubahane hagati yanyu nabyo bisona neza mwubahane hagati yanyu ariko nagira ngo mubwire ngo umuntu ugukunda umuntu uri hano aze kumpakanya ajye muri komanteri ampakanye umuntu ugukunda by'ukuri aranakubaha umuntu ugukunda by'ukuri aranakubaha umuntu ugukunda by'ukuri abivanye ku mutima abantu babaye abafiance n'abagore bakundana barabizi ukuntu gukunda no kuba bidashobora gutandukana umuntu umukunda by'ukuri uranamwubaha ukamwubahiriza ndetse muri ibi bihugu ho aho twebwe twakunze nta modoka dufite muri ibi bihugu ho iyo mukiri abafiance cyangwa se muri abageni cyangwa se mukundana by'ukuri umugabo afungurira umuryango umugore akinjira mu modoka umugabo agafunga umugabo akabona kujya imbere gutwara imodoka muri ibi bihugu hari ibintu hari geste nyinshi cyane umugabo ashobora gukora cyangwa se no mu bihugu byacu abantu bagiye bakunda cyane barabizi abagore rero ngo ntabwo bagishaka gukundwa barashaka kubahwa abagabo nabo ntibagishaka kubahwa barashaka gukundwa ibi byose birerekana ko turi mu bihe bya nyuma by'akayubi gakomeye ikigaragara rero ni uko
amadini akataje kwitegura Antikristo ugomba kuza. Ntabwo akigira ikirenge mu cya Pawulo nk'uko Pawulo akigeze mu cya Kristo, ntabwo akingira akigira muri ruze akigira kuri Kristo Yesu, ntabwo agifite Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wayo, ahubwo afite Antikristo ndetse n'amantivaleri ya Gikristo nkaho ari yo agomba kuyobora ayo madini. Ntabwo rero muzarenganya Izayi, ntabwo muzarenganya iriya gurupe iriya ekipe bayoborana, ntabwo muzarenganya abandi bose barasinye kugenda mwondo wa kunywa bisugu na mawe kugira ngo bategure izindi mwami ugiye kuza witwa Antikristo. Kandi ntabwo bashobora gusinyura kubera yuko mu byahishuwe ibice 17, iyo usomye bira bice by'17 bavuga kuri maraya ariwe dini cyangwa se ariwe madini, bavuga ko ahetswe n'inyamaswa. Iyo nyamaswa ni yayindi ni leta, iyo nyamaswa ni Antikristo, ni ubwami bw'umwijima buyobora amaleta, buyobora buzabuhagarariwe na Antikristo. Umuntu nimba aguhetse ku mugongo akakubwira ngo nudakora ibi ngibi ndagushyira hasi, kandi ningushyira hasi barakubona, imbwa zirakurya, nta kindi ibyo akubwiye gukora byose, ibyo akubwiye gukora byose urabikora. Ariko amaherezo ni hehe? Ni mu nzu. Reka mbasomere uwo murongo kugira ngo ndangize. Amaherezo yabyo azagushyira hasi kandi imbwa zizakurya. Iyo nyamaswa igenda iguha amategeko, igenda ibaha amategeko, igenda ibaha amategeko, igenda ibaha amategeko mukayubahiriza, amategeko yo gutuka Imana, amategeko yo kuzana ibizira mu itorero cyangwa se ibizira mukanduza imitima y'abantu. Iyo nyamaswa ibahetse, amaherezo izabashyira hasi, izabashyira hasi. Muri Bibiliya handitse ngo ibya maraya ukomeye uhetswe n'inyamaswa. Ntabwo ndi busome icyo gice cyose, ariko hari aho bavuga muri Bibiliya, hari aho bavuga ko iyo nyamaswa ndahabonye ya mahembe icumi wabonye ayo mahembe icumi ariyo bami b'isi bazategeka isi bagahereza ubwami Antikristo. Antikristo aya madini ari gukora ibizira, ari kongera yonyikanya ibizira ari gukorera ayo mahembe icumi akora inyamaswa aya mahembe icumi ihetse idini, ihetse maraya. Maraya izageraho inyamaswa imushyire hasi, nubwo iri kubakorera shantaje ngo nimutakora ibi ngibi turabashyira hasi, niyo tubashyira hasi imbwa zirabarya mukabikora, nimutazana ubutinganyi mu itorero turabashyira hasi, nitubashyira hasi imbwa zirabarya mukazamura ibendera ry'ubutinganyi mu itorero, nimutazana abantu abagore mutareka abagore ngo bajye banza mu itorero mu rusengero bambaye amakabutura turabashyira hasi, kandi tubashyira hasi imbwa zirabarya mukabwira muti abagore bazaze mu itorero bazanye mwambaye amakabutura nta kibazo, nimutareka ngo abagore bahagarare ku ruhi bayobora amadini bayobore intu z'insengero turabashyira hasi, kandi tubashyira hasi imbwa zirabarya. Ariko amaherezo iyo umuntu yatangiye gukora shantaje biba byerekana yuko igihe kizagera akagushyira hasi. Shantaje ni bayita blackmailing, ni ukugenda agutera ubwoba ati nudakora iki ngiki ndagukora iki ngiki, kandi amaherezo akagikora. Aravuga ngo ya mahembe icumi wabonye ku murongo wa 16 na ya nyamwaswa bizanga amaraya ubu bimunyage bimucuze birye inyama ze bimitwike akongoke. Ibyo babahaye byose, uko icyubahiro cyose babahaye, uko babahetse kose, ibyo babahaye byose ndabizi ko bikomeye cyane kuba uri umuntu wari usanzwe ukorera ibihumbi 500,600 ukora muri ONG muri Kigali, bakakubwira bati ngwino tuguhe umwanya muri ADEPR, bakakwinjiza bakakuvana
ku bihumbi 500 600 bakaguha guhembwa miliyoni enye, bakaguha imodoka y'akazi, bakaguha umushoferi, umugore akagira imodoka ye, bakaguha inzu y'akazi, bakaguha ibyubahiro byose, bakakubwira bati rero ugomba kujya unyunguta amazi ukatsa umuriro. Nta kuntu utabikora. Ariko dore amaherezo ngayo, ya mahembe 10 wabonye na nyamaswa bizanga amaraya uwo ariyo madini yose atari ADPR mu by'umwihariko, ni amadini muri rusange ari kugenda muri uyu mujyo w'iyi nyamaswa, bimunyage, bimucuze, biryi nyamaze, bimutwike, akongoke. Amaherezo bazabashyira hasi bamaze kubakoresha ibyo bagomba kubakoresha, kuko gahunda niyo kugusha. Na nubwo ariyo kugusha itorero rya Kristo, kuko iryo torero rya Kristo ryubatse ku rutare kandi amarembo y'ikuzimu ntabwo azarishobora. Gahunda niyo gutwara benshi bari kuzaboneka mu musaruro munini. Ntabwo nari natangira gutegura icyigisho cy'ihame ry'ibiba n'isarura, kuko nibwo tuzasobanukirwa ni bande bazaboneka mu muganura ariwe torero, ni bande bazaboneka mu musaruro munini aribo bantu benshi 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 bazakizwa muri biriya bihe nyuma itorero ryamaze kuzamuka, bakaboneka mu musaruro munini. Abo rero nibo Satani ashaka kugusha, kandi mbabwize ukuri, abenshi bibereye mu madini, barakurikira abanyamadini babo bavuga ati aho muzagwa niho tuzagwa, barakurikira amadini yabo aho muzagwa niho tuzagwa. Ibyo bakora byose barabyemera bakabiha amashyi. Bamwe ntibazi naho byerekera. Kubona umuntu wiga muri kaminuza, wize muri kaminuza, wize akarangiza akaba ari umuyobozi, ibintu byose abonye nta na kimwe abasha ashobora gukwestioninga, ahubwo akavuga ngo we ngo tugire ukwize ukwerekwa kwagutse ngo nabyo tubyemere. Ejo bazazana ibingibi, aho byerekeza nta handi, n'ubundi bazashyira hasi, bakubite hasi, gahunda yose yarangiye bakubite hasi, byose bibahindukirire hejuru. Reka dusenge turangiza. Mana turagushimye, tugushimiye ko udukunda, waduhamagariye kuvuga ukuri muri ibi bihe bya nyuma. Ntabwo byoroshye, bidukurura abanzi benshi n'ibitutsi byinshi, ariko bidukurura n'abadukunda bakadusabira umugisha. Uriya mugisha badusabira ujye uwuduha rwose, turawukeneye tukiri mu isi, tugifashe igihe mu ntambara. Amavuta yawe natuweho cyane, ubwiza bwawe nitubeho, nutugoteshe urukuta rw'umuriro, nuturinde, nubane natwe, nutumurikishije umucyo mu maso yawe, kugira ngo tubone aho dukandagira, nuduhe ubwenge kugira ngo muri ibi bihe bya nyuma twigishe n'abandi. Urakoze kuri Imana, igira neza, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.